Yes. Arakane ejo wundi kibanga numvise umuntu avuga ngo ngo bagiye bakora nk'igishego cy'a Dani Vumbi ngo byabatwara iki? Yes, Dani Vumbi umwe muntu wabageze ku gicisho cy'anyuma cyangwa se baje muri Wacu Musica Festival asha kugira ngo menye ngo kuva ku munsi wa mbere nabonye ni umuntu wabyitabira cyangwa se wabigezemo. Performance yabonye gute? Byagenze neza muri rusange. Uretse hamwe na hamwe imvura zagiye ziba kirogoye ariko byagenze neza ahantu hose byagenze neza. Yibuze ko imvura zabaye kirogoye. Imvura ibihe by'imvura hari aho byagiye bituma abantu bajya muri show banyagirwa abandi bagataha. Ni ukuvuga ngo periode ibi bitaramo byateguwemo ubutaha iramutse ibaye nko mu gihe cy'izuba byaba byiza kurushaho. Uri mu bantu nzi neza ko badafite imyaka mike muri music nyarwanda kandi uzi byinshi muri yo cyakugira hano uyu munsi twibande kuri mu njyana cyangwa se ya gakondo cyangwa se injyana icuranzwa by'umwimerere cyangwa se live music wewe wibonye bacuranga gute uyu munsi ihagaze gute bitewe n'igihe wenda byari bihari cyangwa se na byuma twari dufite wenda bihagije icya mbere ndabanza nkukosore live music itandukanye na gakondo gakondo ni traditional ni umuziki nyine w'abakurambere umuziki wa gakondo ni mu kinyarwanda ubundi cya nyacyo hanyuma umuziki wa live mu kinyarwanda nabwo tumwita ngo umuziki w'umwimerere nabyo ntabwo ari byo ahubwo ni umuziki ucurangiyeho wenda wa muziki abantu baba bacuranga bivuga baririmba ako kanya urwego rwawo ntabwo rurazamuka cyane rimwe na rimwe ushaka kumva abahanzi bashaka gukora indirimbo zabo nk'uko zivuga muri studio kandi hakabayeho akanyuranyo gatoya hagati y'umuziki ucurangiyeho n'umuziki wa usanzwe wa playback cyangwa wenda wo ku ma CD cyangwa kumwe indirimbo ivuye muri studio ni ukuvuga ngo ibyo bintu hari ukuntu abahanzi bacu wenda batabyitayeho cyane baracyashaka ko bivuga nk'aho ari playback kandi bashaka gukora live ni intambwe nyine ndende igisabwa kugira ngo ibyo bintu bigerweho rimwe na rimwe ugasanga bakoze wenda semi live cyangwa semi playback niba turimo kumva uyu munsi yongereho ntabwo aribyo turi kumva uyu munsi ariko rimwe na rimwe ntabwo ari buri gihe rimwe na rimwe ukajya kumva ukumva umuntu akoze haje ishuri ryitwa Nyundo music ariko tuzi rero ko rizakemura icyo kibazo ese ishuri rya Nyundo hari icyo ubona ryakemuye cyangwa se hari icyo ubona rishobora kuba rizahindura ari byatangiye gukemuka kuko ubu ntabwo ushobora gushaka abacuranzi ngo ubabure ntabwo ushobora gushaka abantu bakubekinga ngo uri umuhanzi munini ngo ubabure kandi bakora neza ndetse no mu bahanzi bashyashya ubonamo abantu bavuye ku Nyundo babyize babikora neza rira shuri rifatiye runini umuziki nyarwanda ni igikorwa kizwe neza kandi gikomeje gukorwa neza kirimo no gutanga umusaruro ejo naryana yiganura na jidata muzarambwira ati rira shuri ryaje kuko rigomba gukemura ibibazo atari ko nuko abarisohoka bumva ko batari kuri standard kuririmba mu Rwanda cyangwa se bagomba gukora ibirangano biri ku rwego rwo mpuzamahanga nani kubibona ibyo nabyo cyaba ari ikibazo ariko ari ikibazo kiri navuga ikibazo cy'umuntu ku giti cye ntabwo wakigira ikibazo cy'ishuri kuko ishuri ntabwo ribigisha niyo ideoloji yo kumva bagomba kuba international ni ukuvuga ngo kuba international biri mu ntego biba na byiza uba international ariko burya ntabwo waba international utaraba national abantu icyo kintu ngende icyo kintu ndacyemera kandi ndanacyumva uzareba abahanzi bose bagiye baba abastari babanza kuba national bakabona kuba international duhereye ku badukikije uhereye kuri ba Diamond babanje gukundwa iwabo cyane babaye abastari iwabo mbere y'uko baba abastari ahandi n'abandi basitari nk'aba Corneille bagiye baba abantu barenze cyane iwabo muri za Canada bagafata ubufaransa bakabona kuba international ntabwo ari ibintu biza ngo po ubanza kubuminga iwanyu ubanza kuba umusitari wanyu azaba umusitari wabo gutatabiyeretse agomba kubiyereka agomba kubacuragira agomba kubaririmbira agomba kubahimbira indirimbo
biragora cyane uzarebe n'abantu batangira wenda hani wacu mu Rwanda umuziki bagatangira baririmba icyongereza usanga abantu babitaho ari bakeya usanga undi mwana kubisa karirimbo keza y'ikinyarwanda akazakora indirimbo y'icyongereza nyuma eh urabanza nyine ukemeza abantu bagukikije tu abandi nabo bakabonera arakano ko mwaje uravuga ati kuba baririmba wende ndirimo inda ziri mu cyongereza ariko nkibaza ngo umusiki wacu twawuzama dukoresheje izo ndebe z'inyamahanga cyangwa se twakoresha dukoresheje zandi mizacu za gakondo umuziki n'ururimi ubwarwo umuziki n'ururimi mpuzamahanga ubwarwo niba uzi indirimbo yitwa Tajabon ya Ismail Lo nta nubwo tuzi ikivuga ariko twese bayikizemo ahangaha twese twayiririmba uretse niyo ngiyo hari indirimbo nyinshi cyane ku isi tuba tutazi icyo zivuga ariko zikaturyohera mu matwi yacu umuziki ubwawo n'ururimi mpuzamahanga ururimi rwose waririmbamo ndashaka gukebura n'abahanzi bajya bavuga ngo Kinyarwanda ntikiririmbitse ntabwo bavuga ngo Kinyarwanda ntikiririmbitse nta rurimi rutaririmbika ku isi niba hari indirimbo y'igishinwa dushobora kumva tukumvira turyoheye kandi nta gishinwa tuzi ikibazo si ururimi ikibazo ni music uyu munsi iwacu muzika festival harimo umuhanzikazi Bwiza kandi inshuti yawe navuga ngo yakadasohoka cyangwa se inshuti yawe ya hafi wabonye gute performance ye ugeranyije wenda n'uko wari umuzi bo ari mu bantu banunguye yakoze ibirenze ibyo natekerezaga ko ari bukore buriya hari akantu yagiye yiharira we wenyine akantu ko kujya muri public nta bandi bantu babikoze cyane ni we wabikoze hafi ahantu hose kandi wabonaga ko bizamura amarangamutima y'abafana biriya nibyo bitsa nyine gukorana na public biriya nabyo bigira amanota yabyo nyine muri ibi bintu byacu bya showbiz kumenya kuganira na public ukayigarurira ikaba inshuti yawe bituma abantu bose bagenda bavuga bati bwiza yatwemeje reka mushimire ahantu hari yakoze neza byasaba iki kugira ngo tuzagire abahanzi kazi benshi nk'uko 2019 2013 hari abahanzi kazi benshi mutwe dufite umubare mwinshi w'abahanzi kazi nabo uyu munsi bo bisaba gutinyuka ndetse bigasaba ko n'abategura ibitaramo binini nk'ibi bibuka nanone ko hari abantu b'igitsina gore abakobwa bashoboye ntabwo yajyamo gusa ngo kuko ari umukobwa ariko haba hari abashoboye buriya ngo kuba wenda hari abahanzi niba ari umunani hari umwe umukobwa umwe urumva abakobwa niyo baba batatu burya ntacyo byaba bitwaye baramutse bashoboye nta kibazo byaba byiza ubaye umuyobozi wa federation wenda ihagarariye music nyarwanda cyangwa se umuziki nyarwanda wumva wakora iki ikintu cya mbere nakora ni ububyaza amafaranga icyo ni kimwe ni ukubyaza umuziki amafaranga kandi bene wo bakabigiramo uruhare kurusha abandi bantu bose bo icyo ni kimwe ikindi hari abantu bava hanze baje gukora umuziki inaha ntabwo bakabaye baza ngo batware ubutunzi bw'u Rwanda batagize icyo basiga batwara icyayi bakabaye bagira ikintu basiga iyo kaba ari agapurusantaje gatoyerega burya kaba gasigaye kaboneke hari n'ikindi kintu wenda abo bantu bava hanze baza gukora imiziki hano mu Rwanda haba hagomba kubaho cya kintu cyo kubakundisha umuziki wa hano iwacu bakaba bakorana n'abahanzi b'inaha hari byinshi cyane byo gukora ariko ikintu gikomeye muri byo ni ukuvana umuziki ku rwego urimo kwinjiza muri iyi minsi niba mu Rwanda umuziki uri cyangwa imyidagaduro wenda niba ari ya 50% mu kwinjiriza leta ikava kuri uwo mwanya wenda ikaba muri sekiteri 10 za mbere ibyo bintu rero ntabwo umuntu umwe yabikora bikorwa n'abantu benshi n'inzego za leta n'abahanzi dufatanije kandi byashoboka mu matwi yawe iyo wumvishe mu mwiryane cyangwa se wumva ko harimo dising cyangwa se guhangana hagati ya The Ben na Bruce Melody wumva ko ari abantu bagomba kugira ngo bahangane cyangwa se uko kubaka industry Ndabizi Kinyarwanda uretse ko mbizi neza ko badahanganye
hari ukuna abafana bahanganisha abafana bagahanganisha abahanzi ariko mu byukuri hagati yabo bo nta kibazo bafite usanga ari za system za showbiz za promotion n'ibintu byo gupromoting music bo iyo nta muntu bigize wingaruka ntabwo bari bibi biba bibi iyo bigize umuntu bigira wingaruka hagize nk'umufana wiyahura cyangwa bakubita jeje ingaruka ziba zitangiye kugaragara icyo gihe n'inzego z'umutekano zibijyamo ariko ibindi byose mbibona nka showbiz nta kibazo uyu munsi ubuze ikinyarwanda uri kujya utera imbere cyangwa se uri kujya waguka mu buryo bumwe cyangwa ubundi kumuhanze nka Bruce Melody kubajya muri Nigeria agakora n'indirimbo na Job Boy cyangwa se akajya muri Kenya agakora n'uwitwa Inuza BN ibintu byiza cyane uyu munsi ubona bizatanguwe musaruro cyangwa se ubona bizare miri yereme Rakabira nabyo n'umucuruzi. N'umucuruzi mbere yo gukorana n'umuntu urabanza ukamureba. Kavuga uti se ni iyihe nyungu ndi bubone mu gukorana n'uyu muhanzi runaka. Iyo urebye ukabona uri bubigiremo inyungu kubikora ni ibintu bizamura umuziki wawe bikazamura umuziki w'igihugu. Ubu abanyarwanda twese tuzi ko yakoranye na Shaggy twese twarabyishimiye cyabaye ikintu cyiza bafite korabo na Shani Paul nubwo tutabizi neza abo ya hari ukuntu abantu bashyiramo wenda n'akantu kakunyu ariko ibyashobokeye kwa Shaggy ntabwo byananirana kwa Shani Paul ntabwo byananirana no kwa Chris Brown burya ntibazana kubeshya nawe ushyizemo urwenya oya ntabwo ari urwenya bariya n'abahanzi bose baba bazwi ku rwego rwa USA leta zumwe za Amerika kandi bakomeye na hamwe bitashoboka na hamwe bitakunda none se waruzi ko Kendrick Lamar yaza hari ya Kigali yatumiye n'abantu bakomeye none se none se waruzi ko yakorera igitaramo I Kigali nta kintu kitashoboka kuri isi ya bambona bifite ukuntu bizamura umuziki bifite ukuntu bizamura umuhanzi ku giti cye byaba byiza cyane bibaye byinshi n'abandi bahanzi benshi bagakorana amakolabo ya uyu munsi niki teganyije abafana cyangwa se abantu bakuru umuziki wawe muri rusange bo jewe mani gukora tu mani gukora nawe njya nicara sinjya mpagarara kwandika indirimbo sinjya mpagarara kuzisora nubwo ubu ndi gutegura ama video ngiye gushyira hanze muri imbi yabikoze ntabwo nabona uko mba dusoza ikiganiro cyacu wumva ari ikibahindura muri iwacu muzika Facebook wumva ko ari ikibakongeramo cyangwa se ari ikibahinduramo bo ikintu bahindura bahindura ibihe iyi festival ibera bagakwepa ibihe by'imvura icyo ni kimwe bakwepa ibihe by'imvura icya kabiri umubare w'abahanzi wiyongereye byaba byiza n'abakobwa babaye benshi hari ukuntu biryoshya spectacle hari ibintu byinshi bahindura ariko mu mutwe haje ibyo ngibyo ako kanya amanota ku icumi wabamara ndibona kuri abandi bantu iki gikorwa ni kinini ku buryo ku icumi jyewe aba bantu bategura iyi festival nabaha amanota nka arindwi n'igice umunani ku icumi ayo ngayo abiri nayo bakabaye bayagira ariko hari ibintu biza bitunguranye hari igihe ugira kuri tere ukabona wenda harajya ibyuma bikeya ahandi ugasanga hagiye byinshi ugasanga hari utundi tekinike wenda batagiye bitaba ariko iyi festival iri muri festival dufite zikomeye ewana ikomerezaho kabisa kubaza tumenamo abantu bafite imyaka wenda iri mu kigero cyawe nka ba Makanyaga ba Masamba n'abandi bandi bafite iyo myaka wenda muri mu kigero kimwe si ikibazo ntabwo ari ikibazo kuko mu myaka yashize barabatumiraga kandi iryo tegeko ntabwo barihinduye ntabwo bigeze barivanaho ushobora gusanga buri mwaka ufite ukuntu wiharira kuko niba nibuka neza wenda nanjye muri 2022 na 2021 gutyo nari muri iwacu na muzika festival na ba Makanyaga nigeze kubabonamo bigitangira sinzi niba ubyibuka ushobora gusanga ari umwihariko bifitiye wenda w'uyu mwaka ariko nabonye festival ireba impande zose message ya nyuma ku bahanzi bose bitabiriye rino rushi cyangwa se bitabiriye ino festival bakomerezaho ikindi ntibane ntibahimbire festival gusa bahimbire na ba bantu badashobora kuba bagera hano muri festival
ndirimbo zifite ubutumwa ntibahimbe zo gusimbuka gusa koko hari igihe ukora festival nyiyi warimbira abantu wabona badasimbutse ukavuga uti ngiye gukora indirimbo none z'imiguru ko zo gusimbuka ugasanga wenda akantu ka message urakibagiwe ubwo nibwo butuma bwe hariye naba. Yes. Arakaneje wundi kibanga numvisha umuntu avuga ngo bagiye bakora nk'igishego cy'Adani Vumbi ngo byabatwara iki? Ange nta gishego nkora ariko. Nge nta gishego. Ngo bazimize. Aya, nta ni gishego mfite kizimisha. Rwamba urugero se. Nabyumvisha hano. Eh, ndi mu bantu babesherwa cyane. Ndi mu bantu babesherwa cyane no mu buzima busanzwe ntabwo bitangaje. Ndereka mushimire kandi urakoze komeza urenga igitaramo ubigana byo nakagaruka sawa urakoze.